Kebab irarenze gaceza. Umvira umusikwera nawe arimo arivuga irarenze, uzi ko washyiremo imbuto man. Siko ndi kukubonamo igikeri mwana. Gatswera yanjye ndi kuyikora, noneho byabaye. Dore itugakongeza noneho n'iterere. Keretse wowe tunamo nk'icyana aka kanya. Iyi baba wajya yavuye kwa Joshua mwana. Ari kubikora. Ni nka yandi viya wajya yikaraga agasenga. Uzi iyo viyo arimo arakura ahita. Reka reka. Kera naramubonaga nkaheza nkagira Umusore amubonye nk'umusanzu noneho do. Ufite amajigo nk'ay'imvubu mwana. Iyi ni kangahe? Ni kabiri mwana ndakeka. Ubona ari gatatu. Ibori irarenze. Ahari mumera asigaye adukoma. Mana asigaye yipisura gaceza. Atangiye kuzamo zaza. None se umva se nyine ubwira. Rizaza zisigaye zikora agaswera wazumvisha. Nawe usigaye ubibona se? Gaswera. Inzu kanjye ndi kubibona njyenyine. Ariko iki ngiki ndi kubona ari umwijima uri kunsatira Gaswera wa. ndi kubona ari ijoro kwa kare gaswera ya mvura nyine uba uyibona gaswera. Ahari nashonje. Yababa we. Mbese mwana ibi bikeri bigeze kurangaye mwana. Nzihorere kenshi yanjye, ahubwo ni uko ukibonye kimaje kuyamaramo, ariko tuzaguranamo iki ngiki ndi kubona nicyo gishyashya wa kintu. Bagatwera ibiceri ariko nimero wayikuzamo. Aya byihorere sha, kudaherutse kuturabura kuri za boro, ariko za boro nyine ejo bundi twari hahandi nyine twari tugiye kujya kutaherutse kuturabura. Ku miriro nyine. Uriya murezi twari tugiye guturitsa. Yitiramo ku miriro mwanze. Uriya muhezi ngewe aranankoma, buriya ngiye nshaka kuzamutakaraho umunsi umwe. Mwana buriya afite urutwe nk'urw'ingamiya, njye nicyo kintu dupfa mwana. Byihorere, ngiye nshaka kuzamutakaraho umunsi umwe nkamumenagura, urumva? Yes, Amakuru se? Ni meza. Mu rugo. Harya hanyu ndahazi. Uranzi se njyewe? Ndakuzi. Njye uranzi? Iwacu ni hehe se? Nishyura utu. Iwacu ni hariya ruguru. Wapi, kuko ukuntu usa n'izuba ntabwo iwanyu haba ari mu isi, wapi kabisa. Usa n'izuba? Ko nyine binakiza niyo yayo. Ngo iki? Gusa reka nkubaze. Wallahi Ubundi reka n'ibyanjye nkubaze. byose nabita. Do. Iwanyu ni hehe? Iwanyu ni? Ah, iwanyu ni aho hepfo? Ko n'undi ntabwo byanungura. Kubera iki se? Bitewe n'ukuntu witwara. Gute se? Nyine ndi kubona nabi, sibyo? Yemba ndi stressed ndi kumwe n'amajyama dusanzwe duhura. Mani reka nkubwire. Nyine njyewe wenda sinzi uko nabikubwira, ariko nyine ku kuntu witwara hafi kabisa tu. Ariko uri mwiza tu, nakubonye numva umutima wanjye urashigutse pe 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 pe. Urimo kuvuga amagambo ateye umutwe. Ntabwo ari umutwe ndetse kuba uri mwiza mbizire maso. Cyo kuzireka nkubwira akantu. Nitwongera guhura uzagerageze buryo ki uvuga nyine nk'umuntu mwiza, imico, imyambarire wabihinduye. Kubiba urabona mwayihese. Nta hantu mwaye se mvuze ko mwaye. Nese nyine ikibazo ufite Niyo ni iki? mvuze yuko ureba ngo ufite ikihe kibazo. Nta Ntacyo mfite, nta kibazo na kimwe mfite. Nta kibazo ufite kweri? Koko nta kibazo ufite? Turamubwira. Ariko se mama arabizi ko bino bintu bikora? None se kamwibare, nk'ubu iyo uri imbere ya mama wawe ugira gutya uba ubikora? Reka nkubwire ba. Njye nuko mba nakuguye nyine, numva nagukunze nyine, tugiye nzanabikora. Noneho wowe iyo wakunze umuntu uza umubwira gutya? Reka nkubwire nyine tu. Njye niko mbayeho nyine tu. Njye gutya ubona niko mbayeho nyine tu. Cyaza jyewe urahanyishe nyine tu. Ese uribona nanjye ko inshuti yanjye igiye. Basi wambwiye n'akazina kawe basi, nibura nkanakamenya no mu mutwe nyine, ngiye nkazahaya mvuga ati cyaza uriya mwana we. Sha nyine tu. Nkutemo nyine. Reka nkubwire, byari byiza guhura nawe. Reka nihute nyine, umusaza wanjye wamereye nabi, subiza. Gusa uri kuri mwiza tu.